already umugore nabonye yirata ngo ngo namuteye ndanya ntaga ari gutumwanya bro hari no birengereye kuko nanjye nakakanya n'ubwo nitwanye na Irene ntago nakwemera kuri ya mugore batabyaranye ako buri umuntu w'umugore muzima yahagurutse ajya kubekera umuntu ngo amutinda ako kantu kuno karemere byo bintu urabivugira iki gutera indasumugisha oya oya ntabwo ari mpamvu urabizi nk'ibi bintu giye sinyara ngo ndanakube ubundi abantu basanzwe baranuka abantu bibeshyera ibindi ariko icyo ku muntu yabara gutenda nange cyakora ariko ntucidikanyamo nuko ahubwo kiracyahafata ku mavuta biri byahakurikira mu cyane katari na kimwe bavuga ko byahanishwa igihe gihano biramutse bimuhamye ikitegeko riteganya Don't you wish live ibi bintu ni Yesu wabikoze Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe Ibi bintu ni byiza Ibi bintu ni byiza Ibi bintu ni byiza Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe cyane kubana natwe Irene na Babu ntago nshaka ko dusoza tutavuze ku bintu bibiri Babu nawe ashobora kuba afite ikindi ashaka kutubwira ariko icya mbere nuko numvisha umbwira ko ejo wibonaniye n'umuvugizi wa Ribo yego ni muri mu gitaramo n'ubundi cya iwacu na muzika inkunga na MTN umutera ngo amukore kamarimo n'abandi Rero Ribo nayo yari irimo mu buryo bwo kugira ngo itange ubutumwa bw'uko ku masimukadi ari gukorerwaho ubwambuzi bushukana cyangwa se bwo kwihesha ikintu cy'undi ibyo bintu rero twabigana ariko anagaruka neza ku byaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga birimo no gusebanya ati mu byo numvishemo yego ikiganiro ntabwo ndagisohora aza gukirirwa kuri My Empire vuba cyane ariko byahise binahurirana n'ifungwa ry'umunyamakuru mugenzi wacu ukora no ku isi bose ngabo Jodas ngiye kuzufata ku mavuta gusa ikintu numvishemo nuko Ribu yahagurukiye ikintu cyitwa gusebanya wabimubajijeho se icyo afungiwe amahirwe make yanjye n'ayahe inkuru wayimenye nyuma interview yarangiye yego ariko nubwo nimenye nyuma wagira ngo nari inyizi ntabwo uruhara ruzi rubusa wabibajijeho ibintu byo gusebanya ati rero bagiye kubihagurukira ati ni ibintu ubu twahagurukiye gusa harimo ingingo harimo akantu kagobetse ngo no ari nk'ukuntu umubona bari gusebya umuntu pe bipika bigaragara Ribu ntishobora kwibwiriza ngo ihu ishakire umuntu ubutabera atasabye ko ajya gutanga ikirego atatanze ikirego ikumire ni icyawe ndakitaranabo yego icyo ni cyo rabantu bitiranya ambwira ati icyo kiri mu byaha Ribu itajya yibwiriza cyo gusebanya biba bisaba ko umuntu atanga ikirego nimba umuntu ari kugusebya birasaba ko utanga ikirego ni nayo mpamvu nyumva ngo mfata ku mavuta yafashwe mfite ikiganiro nahise mvuga nti ubwo byanga byemera abanyamakuru muri kwandika inkuru y'igice ntabwo muzi uko yafashwe areze nde byanga byemera bivuze ngo hari umuntu nyine wareze kugira ngo afate ku mavuta afatwe ashobora kuba atari n'umuntu mushya wareze ahubwo kuko mu nkuru bavuga ko yagiriwe inama kenshi azigirwa nande naribwo kuko ari benshi barezwe nde babanje kumurega mbere yego ibyo byara bamurize baravuzwe hanyuma bamugira inama biranga akomeza ariko mu inkuru yabaye igice ibitangazamakuru byose nagiye mbona byavugishije umuvugizi wa Ribu kuki bitabajije umuntu yavuze nabi wareze Ijya byose uri umunyamakuru ako kandi inkuru nasomye ihamagazwa byafata ku mavuta ryaranditswe cyane ubwaregwaga na Nopuja byaranditswe ubanza rwaranabaye aranatsinda yego uyi nshuro yagiye
bihere kwihanangizwa no kunubanza rwatsinzwe cyangwa ubumurese kuko icyo si cyahari bigira gute yibwiriza si cyahibwiriza uza gukurikirana ese ibi byari mutse yibwiriza already umugore nabonye yirata ngo namuteye nda nta namuzi mese ntago ari byo ndanamuzi sa yibwiriza ribo nabyo na wimukurikirana simwe mwarahuye n'injoro ntago umuntu yavuga bira bintu mutarahu si ndanamuzi none n'iyo gisekeje ese bizere yimana ibyo imboga ziri ibibazo byinshi ariko wowe frankly speaking ibyo bintu urabivugira iki gutera ndasumugisha oya oya mpamvu urabizi nk'ibi bintu ngiye sinyara ngo ndanakubiye ubundi abantu baraje kubasanzwe baranuka nkanaheza singuna kubivuga ariko ibintu birimo birahura n'umuryango wanjye hanini umita nanga clearance aho ngaho ariko rero n'impamvu uraho abanyarwanda bibacangira aho abanyarwanda bibacangira bakwiye no kumva bakanitonda abanyarwanda neza kuko uri umuntu w'umugore muzima yahagurutse ajya kurekera umuntu ngo amutinda ako kantu ukuntu karemere ako kantu ibaze ko nubwo social media zigeze aho hantu ntabwo umuntu yumva ukuntu umuntu w'umugore muzima yahaguruka indamani ukajya kuri kamera uri mukuru ufite ubwenge n'ubuzima none se no gutenda nashyizeho makeup uberetse gatoya se no gutenda bisanzwe wenda bagufatiye mu muhanda bavuga ati nawe yateguye yambaye na makeup yazishyize wenda ari audio ba muri codinze ntari none se no gutenda jamo ni sura ye gatoya bete gatoya se no gutenda bisanzwe ngo twarabyaranye ndangije n'indezo ni ikintu ndamuta simuha n'indezo ubwo mwaranabanye ubwo bivuze ngo umuntu amaye ikintu kitwa fever nchatse nanye nabyuka akakanya na metri wanjye na njya mubujije mbishaka nkagenda nanjye ngatanga ikirego kuko nibwo ari rwose ibyo bintu biroroshye uwo muntu akajyanwa bagakurikirana bikakumarira iki se ikibazo ni icyo ngicyo nuko tuvuga tuti ndamwanye uko abikoze mu bujije n'umunye ari kuvanga abantu bamutumye n'umbaze ariko byamugiraho ingaruka mbi nk'iyo ngiyo ibyo rero nibyo bintu abantu bari gukoresha imbuga nkoranyambaga badafite amakuru ko ushobora gukora ikintu gitoya sha ugafungwa pe ariko reka mubwire Irene kwita sintekereza yuko wakwibaza ngo nujya kumurega ngo biramurungu kikirene urata umwanya ntago ari uguta umwanya bro hari niba birengereye kuko nanjye nakakanya n'ubwo nicanye na Irene ntabwo nakwemera kuri abo mure batabyaranye urukumba wabyumva none ibaza undi muturage wowe ukuru wowe ntiwadu si wowe nyine abantu bose bamamaga wowe ntiwadu tu bivuga gutyo gusinga utunguye biri sere kuko nabonye n'ibindi bintu byakozwe umva impamvu umva impamvu umva impamvu nge umva babo urukumba nk'umuntu utabyemera ni wowe wowe tuzanye kera uzu ubuzima bwa ibya social media ndabizi n'ibindi byose ibya social media y'ite urabizi byose ariko umuntu utanzi wese yabyemera pe nkabo twavuganye benshi abatipa bamamagaga abajya abastari batarabatari namubwiraga simuzi uriya mugore ngo koko areke bene nayo nguranzura kabije bati mani simuzi biri seri abantu bibeshyera ibindi ariko icyo ko umuntu yaba yaragutenda nanjye cyakora ari ukuntu nshidikanyamo nuko nkuzi gutera indabyo wanabyihakana mani ariko kubana n'umuntu oya ndavuga umuntu akagenda kubivuga erega yabivugira inyuma y'amarido akakubeshyera akanarira akanariro cyumva icyo kintu none gitangaje kira ni ikiganiro we wabonye cye hari ibindi byakozwe birefeye kuri iki ariko se bivuze ngo ubundi ubundi buri buhari yindi mpamagaze ikeneye itariye no ugomba kwiruka na bisinyira ugasinya ko iriya nguru yafata ku mavuta ninde wareza nawe no mubaza nuko batamuvuze ariko wasanga kuki batamuvuze nuko batamubajije ubwo abakuru bose bakoze ya nguru babuze umuntu ufite ubwenge bwo kubaza uwo muntu ariko umuntu yemerewe gutanga ikirego akavuga ati nibanga ntabwo ndi buvugwe mu nkuru ribu mu mbikiri banga apfa kubo twagiranye ikibazo yemera njyewe ntabwo ndi buvugwe umuntu twagiranye ikibazo ya si byemewe se susa n'umutangabuhamya ashobora kuza agatanga ubuhamya akavuga karakaraka ribu iyo nkuru yayo iba ari igice mu nkuru ya Mutesi ya Prince Kid ntako kibahaye na makote ni abatangabuhamya uriya ni umuntu urega rero na Mutesi Jean uretse ko yavuzwe nawe ubundi imbere yari yabakiriye tugende gake gake Jean Paul Afu yego bibaze ko umva bibaze ko harya Jean Paul azize bamuri iki cyangwa akamusize ni Prince Kid uyu nyine ni yavugaga kuri case ya Prince Kid eh nayize ngo ni abamuri iki avuga Jean Paul yagiye gukora inkuru ku gipangu kwa bamuri iki sibyo none amusizeyo akamusigayo ibintu byiyise
Izina uziko ngiye hari gihe burambye uka mu gitondo nafashe icyemezo cyo kutazagaruka kuri televiziyo. Zisubira cyanze. Deka ngende cece. Kuko uvuga uvuga burya batara nkavuga nti bumba mvuga iki ko ntazi bizaza. Jean Paul afu. Kuri kese yugo yarayasebeje Jody. Sinzi cyacu wowe nimereka mu rubanza. Icyaba kivuga gute cya Jean Paul? Shobora kukivuga nabi kuko wenda ntabisomye neza. Noneho kuvuga ibintu byivya. Yarabikuye. Ntabwo ubu ntabwo. Ari cyo yazanye ngo cyo kwishimisha. Mba nyirango. Ari cyo yazanye ngo cyo kwishimishiriza mu rona no yundi. Yego ni cyaha. Se uracyanze. Ni cyaha. Umve kuntu hano kuri social media. Hari ibyaha byinshi. Kuvuga ngiye n'umuvugizi ambwira ikiganiro rero kukirekura. Ese abamubajije bo bavuze ngo twakibwiriza kuko twaje dukora amakosa. Ariko si ikindi nibaza fata ku mavuta icyaha yakoze ni threat ikomeye cyane ku buryo atagikurikiranwa hari muri societe. None se ubwo cyo nicyo kibazo cyane. Ibya societe byo. Yes. Yes, kuko nk'umuntu warwanye aba yashobora no gukubita abandi. Njyewe kurusha uwibye se wakwiye abandi bose. Njyewe ngo nawe aragomba gukurikiranwa afunze. Ako cyacu afata ku mabuta ntago yari kugikurikirana nkwa. Uramutse usanze hari abandi banyamakuru bagenzi be bavuze n'ibikomeye kumurusha. Barahari. Jean Paul yari akurikiranwe icyaha. Oye. Cyo guhohotera watanze amakuru. Sibyo ngibyo. Cyo guhohotera watanze amakuru. Aha. Ee nicyo cyamuhamye. Watanze amakuru niho Jory. Cyavuze ngo namujyana muri gisengera. Jean Paul Imana izamufashe yisohokere. Ubundi Jean Paul nta mutima mubagira. Ariko hakaba hari abantu bari mu kuzikoresha nabi. Leta ishora amafaranga menshi mu bikorwa remezo bijyanye no korohereza abantu kugira internet ihuta. Kuko leta yifuza ko imbuga nkoranyambaga zibyaza umusaruro mu buryo bwiza. Irirwa gukoresha ibyaha nk'uko amategeko ahana ibyo byaha ahari. Umuvugizi wa RIB akomeje yihanangiriza abantu bose bakoresha imbuga nkoranyambaga. Ibasaba kujya bakurikiza amategeko azigenga kuko itazihanganira uyarengaho agakora ibyaha. Ati imbuga nkoranyambaga nizikoreshwe neza hirindwa kwinjira mu buzima bwite bw'abantu gukoresha imvugo zikurura inzanga no gutukana gutangaza amakuru y'ibihuha ndetse no gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni. Ntabwo kugira urubuga nkoranyambaga umuntu yigengaho bitanga ubudahangarwa bwo kuba atakurikiranwa mu gihe azikoresheje nabi. Sengabo Jean Bosco uzwi nkafata ku muvuto yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenza cyaha akurikiranwe ibyaha birimo gukoresha imvugo zishyamiranya abantu mu myidagaduro, gutukana ndetse no kubuza amahwemo abandi hifashishijwe imbuga nkoranyambaga. Ibyo byahakurikiranwe. Ubwo mwige umva mu mwaze. Bavuzemo igihano itegeko icyo ritaganya. Ntago babishyizemo. Nta nubwo bigeze banavuga uwo mureze. Je ni bibi bitari mu nguru. No ikiba kigoye nk'izi nkuru nk'iyo igihe cyazanditse gutya. Rono ubundi zindi nkuru kugihe usanga handitse uwo yanditse. Izi ngizi ntago babashyize uwo. Za PR ntago ari ngombwa. Buri ya cyo nabazaga ikiriya cyafata ku mavuta yabaye kugikurikirwa adafunze. Akomeje agasebya abandi. Oya nge simbikeka. Nge simbikeka. Hari umuntu banze ko akurikiranwa adafunze. Baba bavuga ko bishobora kugenda gute. Ni ibintu byinshi ariko buriya niyo process bagiye kujyamo azaburana iminsi 30 y'agateganyo. Nicyo n'ubundi bimaze bivuga ati ese turamukurikirana afunze cyangwa adafunze. Niyo process biba bigiye. Hariho n'ibyaha ubukurikiranwa ku bishobora guhamagazwa ukajya wita bukagenda. Buriya na buriya ngo buriya ntago abafunze utorotse nyine nibya bya babona kutatoroka bitaremereye kubyo watoroka. Buriya ngo nta nubwo buri afunzwe. Ribu ngo ntifunga. Aracumbikiwe. Nubundi niyo mpamvu yamuha station ya. Aracumbikiwe. Aracumbikiwe nabwo buriya ntarafungwa bazanye umuntu wafunzwe atarakatiwe ntago yaba arimo. Ntago ari mu bafunzwe. Yego. Ntago buri mu bafunzwe.
sinekereza ko aribyo kuko iyo umuntu agiye muri parike kubazwa reka mubaze mubwire iyo ugiye muri parike kubazwa n'umushinjacyaha ubu ngubu kuko wadatarabazwa intagafunze ariko nava kubazwa n'umushinjacyaha ategereje kuzajya kuburana igipapuro bamwaki bacyanditseho ngo dutegeretse umuyobozi wese wa station ya police cyangwa komando ari wese kumufunga aho wamubona hose kuko no muntu tubona ko yateza umutekano none si cyangombwa cyo umuntu atafunzwe urakize extreme casage oya oya wibizana mu rugo buryo oya wibivuga numva ngo bategeka buri mukomando wese kumufunga nibyo uri kumva ariko mu mategeko ntago uba warafukatwe n'inkiye iyi bit iravuga ngo vuga uvuye aho Peter ikibazo mwitiranye ibintu ukagira muri mukuru ntago kiracyemeza ari cyo kutafunga iyi bit ivuga ngo nicyo kutakatiwe n'inkiye iyi bit ivuga ngo iravuga ngo vuga uvuye aho reka mbihorere icyemezo ntago ari cyo kuba warafunzwe babu Nago bihindura amategeko. Akenshi umuntu yazi ko ari kuvuga ibintu bizima aravuga cyane. Nicyo kutakatiwe ntabwo kutafunga. Biratandukanye. Gufungwa baragufunga ahubwo gukatirwa nicyo kibazo. Buriya na Ribu arafunze. Buriya no kuri Ribu arafunze. Yatawe muri yombi. Adafunze yataha mu rugo. Ni ifungwa ry'agateganyo. Mujye mu rugo. Nubwo utabwa muri yombi. Ari muri yombi. Yatawe muri yombi ariko ntafunze. Aho yarafunze. Arafunze ma icyemezo n'icyo kumuntu abatarakatiwe nta bitwa yata akajya kunywa gasose mu rugo ariko twasabira afata ku mavuta ko tubwirwa umuntu bagiranye icyo kibazo nabonye hari nabari gutwitinga ibintu byo bitandukanye niyo bati mwikishimira ko ufata ku mavuta afunze hari abantu babyishimira yabonye lakabipostinga ko yishimye avuga ati si byiza kwishimira ko umugenzi wawe ari mu ibyo yaba yakoze byose gufungwa no gufungwa bro nta wabyishimira umugabo mu gaseke imbohe bivuze ko nyine nimba ari nawe wabyishimiye nawe na wamenya ubu ngiye kongera kumva ikinyarwanda bamporiki yagarutse Mureke yagarutse dushimire his excellence wa muhaye imbabazi mureke dusoze iminota ndabona yarenze ayinda update nuko wa mugari kuko bamoriki yafunguwe kumbabazi za his excellence ariko umunota umwe tukiraho ngaho ubwo we cyangwa umwe yahawe imbabazi ubwo abari umwere oya nyine abatarigeza ya abari umwere imbabazi za president nibyo nababwiraga imbabazi za president ntago zikugira umwere icyo kintu mureke tuzatumire umwere mu mategeko ntago buri umwere akisobanure uri kumva ariko bushobora kwa playing ubusembwa ubu warakati oya ni ugusaba nyine gukurwa ubusembwa ibyo nibisanzwe ibyo bintu mureke tumuzakira umunyamategeko wawe tubijyemo mu mizi nibyo byiza dushimire mwese mwabanye natwe rero mu kiganiro cy'uyu munsi ikindi nk'iki naho ubutaka cy'umweru mukomeze mugire amahoro y'Imana mu byo mukora byose ndetse mugire intangiriro z'icyumweru cyiza The Choice Live